kurandura malaria mu Rwanda ni ishingano yacu twe. Bonjour papa. Bonjour ma fille. Konuko diyo si yawe zinako no kuvuga ururimi rw'abazungu. Yego papa, mama mfite byakoshaje konfeti kibazo. Ufite iki kibazo cy'umwana? Dite la nuvo sera masqua. Hi, barayimesa rwose. Reka rero n'umwenda nkindi. Banumvishe yanjye se, umwana nawe waye mfiriye. Oya. Mama wawe azataha reka bazayifurana n'indi myenda. Oya papa. Sinchak. Non chak. Ka. Singahambereye akizise kwa wa muhuro. Kari. Nabundi ko n'umuntu twararana. Hari ikibazo. Aya papa, mfite icyumba cyanjye. Sinajya kuyiraramo. Ha. Hari kari kanyiza nenge nyigufurije. Sibyo? Kari. Karamutse. Yego. Ese ni wowe uri hano wenyine? Oya, na papa arahari. Ese arahari. Sobo ki mwaramutse. Mwaramutse neza. Yego. Kari. Ugira ngo se. Ugira ngo umukobwa ntabyutse ncana aho ngo arashaka mufurire. Iyi nzitiramibu. Yego kari. Maze kuba gukura rwose. Kanyuze yuko usigaye uje no kumenya ko inzitiramibu yanduye. Aha. Yarakuze rwose akana kacu. Cyane rwose reka. Abana bo mu ngombo rwose bose na abanyabwenge. Reka nyivuge ute rwose. Mukamana meza tese. Inshingano zabaye nyinshi ntabwo nabonye ko njya kumva ko ndajyayo none. He, Mukamana arimo aratora agatege rwose ejo nibwo yabashije kurya. Ndetse biramutse binagenze neza uyu munsi nibwo batubwiye ko ejo ashobora kuba bamusezerera icyo cyize dufite siba ako se urashaka kubifura se mbiguhe ubifure kandi ntabwo isabune ifure inzitiramibu isabune si isabune inzitiramibu ifurwa n'isabune ya gifura naho ayo masabune y'ifu n'amasabune y'amazi yangiza wa muto ukoranye nayo ese mama ntabwo ari neza ubwo nyarayezi ko ngiye gushyiramo rwose yumo ibifuro bikazamuka ubundi nta bivuguta ye reka nyizane nose nagifura ko gifite reka gifata nyakire hano rwose ubundi si ukuyivuguta gusa ndayivuguta rwose si urebe ko nayo nyifite se reka nayivugute da nuko nuko nyuzemo rwose numa ukomerezaho kandi erega umaze kuba intangarugero ukurinda umuryango wawe marara cyane rwose sinzadohoka nukuri mukomere kandi naho ubundi narinyuze hano ngira ngo mbasuhuze murakoze rwose nyuze hano ngira ngo mbasuhuze kandebe uko najya gutegura ukuntu najya gusura Mukamana ntabwo yazava mu bitaro namugezeho ntabwo byaba ari byiza neza rwose ni ukuri mwaba mukoze pe ni ukuri mwaba mwumvunye amaguru ubwo ntabwo nirirwa nteka byinshi ateka ibyanjye n'ibya karisa reka n'ibyawe n'ibya karisa reka nkurenze indirimbo rero ubwo reka nkurenze indirimbo reka nkurenze njya kumwe nta kurenze indirimbo ariko furiya mfite inzitiramibu furira umwana inzitiramibu ntabwo yaba uryama muda reka nyine ngire vuba ngaho rero ugende ngaho wirirwe kari wabyumvishije se inzitiramibu ngo ntabwo ifurishwa rwose ngo isabune yawe mo mpaka kuko ukoresha iya gifura uzabibwire rero n'abandi nzabibwira n'abanyeshuri twigana na mitirese mbemubwire ntibumva ni umwana w'umuhanga pe yewe ndagarutse nari nibagiye kukubwira iyo inzitiramibu nurangiza kuyimesa wibuke ntuyanike ku zuba uyanike mu gicucu
nari nabyibagiwe urakoze kumugura mujyana ye murakoze kandi reka nkomeze kurandura malaria mu Rwanda ni ishingano yacu twese.